kubw'uyu munsi kubwo ubuntu bwayo no kugira neza kwayo, kandi ndagira ngo dusome ijambo ry'uyu munsi dusanga mu gitabo cy'Abalewi, Abalewi igice cyaho cya 13 duhere ku murongo wa 9 tugeze ku murongo wa 13. Umuze w'ibibembe nufata umuntu bazamushyira umutambyi, uwo mutambyi amusuzume, nihaboneka ikibyimba cyera ku mubiri we kikaba gihinduye ubwoya bwaho kuba umweru, kikabaho igisebe cy'inyama, kizaba ari ibibembe byatinze mu mubiri we, uwo mutambyi avuge ko ahumanye, ntamukingirane kuko ahumanye. Kandi ibibembe nibimusesa ku mubiri bikarangiza umubiri wafashwe n'uwo muze bihereye ku mutwe bikageza ku birenge, aho umutambyi areba ku mubiri hose, uwo mutambyi amusuzume, nabona ibibembe birangije umubiri we wose, avuge yuko uwafashwe n'uwo muze adahumanye, umubiri we uhindutse umweru hose ntahumanye. Imana ishimwe cyane. Imana yabwiye icyubahiro ijambo ry'uyu munsi, Uwiteka ukiza indwara. Uwiteka ukiza indwara. Ndashima Imana cyane kubwo abaririmbyi baririmbye uyu munsi, kandi no kubwo isengesho ryasenzwe kubwo ubutumwa bwiza, ndetse n'ijambo ry'uyu munsi ryerekeranye n'Uwiteka ukiza indwara. Mu ndirimbo zaririmbwe, umuririmbyi yagize ati, ikiganza cyawe ukinkozeho mpembuke. Imana ishimwe cyane. Ukinkozeho mpembuke, uwera uwera Adonai. Ndetse hari n'uwakomeje aririmba avuga ati, ibyo Uwiteka Imana ivuga ntibivugira ubusa. Imana ishimwe cyane. Ibyo Uwiteka Imana ivuga ntabwo ibivugira ubusa. Niyo mpamvu uyu munsi ijambo ry'uyu munsi ndetse n'isezerano tugiye gukomeza dutekerezaho kandi rituyobora, Uwiteka ukiza indwara. Abantu bakunda kwibaza niba Imana igikiza indwara. Abantu bagatekereza se koko Imana yacyakiza indwara, cyangwa se byari igihe cya kera. Ndetse abantu bakibaza se koko wasenga mu izina rya Yesu ukabasha kuva mu bibazo urimo. Reka nkubwire ngo uburwayi buri uburyo butandukanye. Hari indwara z'uburyo butandukanye, hari indwara, hari impanuka, hari ibikomere byo mu buryo bwo mu mutima, hari ibibazo byo mu buryo bw'imibanire, ndetse hari n'ubumuga n'ibibembe. Ibyo byose rero ni ibintu tubona mu ijambo ry'Imana. Tubona yuko Imana yagiye igira ikikora, kandi n'umwami Yesu igihe yari ari hano ku isi akora umurimo we, Yesu yakijije abarwayi barimo n'uwari ufite ibibembe, nk'uko tubibona hariya muri Luka igice cya 5. Ni ukuvuga ngo nubwo igice cya 5 ubwo umwami Yesu yakizaga ibibembe by'umuntu wari urwaye, kandi akamusanga akamukoraho akabasha kumukiza. Imana ishimwe cyane. Yakijije umuntu wari unyunyutse akaboko. Umuntu wari ufite akaboko kanyunyutse yasanze umwami Yesu aramukiza, kandi umwami Yesu yabashije gukiza n'uwari uhanzweho n'abadayimoni. Mbere yo kugaruka kugira ngo turebe Abisirayeli igihe bagendaga urugendo mu butayu, n'ubundi turagomba gusobanukirwa yuko Imana ishobora byose. Imana nta kinanira. Imana ishobora byose, nta kinanira. Kandi niyo mpamvu Imana yakomezaga ibabwira ngo bajye mu ihema ry'ibonaniro. Kubera iki? Kuko Imana yashakaga kubagirira neza. Imana yashakaga kubakuriraho ibibazo byose. Niyo mpamvu rero Imana yabwiye ati, nuko muze mu ihema ry'ibonaniro, muze mu buturo bwera. Niyo mpamvu kuba mu rusengero nk'uku nguku, kujya imbere y'Imana bihesha umugisha, kandi bibasha kudukiza indwara, ndetse indwara zose. Kubera iki? Kuko Imana ishobora byose. Uyu munsi rero tumenye ko Imana ikiza, Imana irakora kandi ikabigaragaza. Imana ifite kugira neza kwinshi, kandi Imana ishaka kuguha umugisha. Imana yadusezeranyije ko izaturengera, izabana natwe, ndetse izaturema bushya. Imana ishaka kutuvana mu bibazo, ishaka kutuvana mu ngorane, ndetse Imana ishaka kutugira neza. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira muri Matayo igice cya 18 umurongo wa 20 ngo, aho babiri cyangwa batatu bateranye mu izina ryanjye ndaza nkaba hagati yabo. Niyo mpamvu uyu munsi muri iyi saha kano kanya Imana iri kumwe natwe. Haleluya. Aho babiri cyangwa batatu bateraniye, Imana ibiri kumwe natwe. Imana ikugirire neza rero, kandi
kuba turi kumwe uyu munsi ku buryo bw'ijambo ry'uyu munsi Uwiteka ukiza indwara. Nta muntu n'umwe rero wagira ngo akuyobore muri iryo sezerano cye, Uwiteka Imana yonyine n'Umwuka Wera ndetse na Yesu Kristo waje kugira ngo atugirire neza kandi atubere igisubizo. Niyo mpamvu uyu munsi rero Imana ifite gahunda kugira ngo ikugirire neza, ndetse muri iki cyumweru ufate isezerano kandi ugendane no gushaka kw'Imana. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu uyu munsi hari ingingo eshatu tugiye kuganiraho kugira ngo n'ubundi tubashe gukomeza twinjira muri iyi gahunda yo kugira ngo Imana ibashe kudukiza no kutugirira neza no kuturuhura imitwaro. Ingingo ya mbere, turagomba kwitandukanya n'ibyaha. Iyo niyo gahunda nzima yo kugira ngo Imana idukize. Kwitandukanya n'ibyaha, kwitandukanya n'igisa n'icyaha, iyo niyo nzira imwe rukumbi kugira ngo tubashe kwakira ubuntu buva ku Mana. Kubera iki? Kuko burya icyaha n'igisa nacyo ni urutindo rubangutse rwa bugufi kugira ngo ibibazo bibashe ndetse n'ubumuga n'uburwayi bigere kuri twebwe. Niyo mpamvu rero dushaka kugira ngo Imana itugirire neza, turagomba kugira ngo twigizeyo ibyaha n'igisa n'icyaha cyose. Niyo mpamvu iki gitabo cy'Abalewi kitwibutsa yuko hari ibizira n'ibitazira, hari ibyeshejwe n'ibiteshejwe. Nuvuga ngo ibyo bitejejwe rero, ibyo bizira, iby'Imana idashaka, turagomba kwitandukanya nabyo uyu munsi kugira ngo twakire tugirirwe ubuntu n'Imana. Niyo mpamvu muri Zaburi igice cya mbere umurongo wa mbere ndetse ndageza ku murongo wa gatatu ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagaraye mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi. Uwo nguwo ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Uwo nguwo arahirwa kubera iki? Kuko yitandukanya n'ibyaha, yitandukanya n'abakobanyi, ashyiramo intera, akamenya uburyo agenda imbere y'Imana. Ni ngombwa rero gushyira intera hagati yawe n'ibizira, ni ngombwa gushyira intera hagati yawe n'icyaha, ni ngombwa gushyira intera hagati yawe n'iby'Imana yanga, kugira ngo Imana ikugirire neza kandi iguhe umugisha. Icyo ugomba gukora umaze kwitandukanya n'ibyaha nta kindi, ni ukubika ijambo ry'Imana mu mutima wawe, ugakomeza uritekerezaho kandi ugakomeza wumva icyo Imana ikubwira. Niyo mpamvu muri Zaburi 119 umurongo wa 11 ngo nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye. Imana ishimwe cyane. Nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye. Ijambo ry'Imana tugomba kuribika mu mutima. Amagambo y'abantu rimwe na rimwe akunda kuba ari n'ameza rwose anaryohereye, ariko tugomba kuyumva tukamenya umwanya tuyaha. Ntabwo tugomba kuyasuzugura, ariko niba ari ibyerekeranye no kubika ijambo ry'Imana tugomba kuribika mu mutima wacu. Kubera iki? Kuko iryo jambo niryo rituzanira gukira, iryo jambo niryo rituvaniraho ubumuga. Niyo mpamvu hano twasomye mu Balewi igice cya 13 ngo umuze w'ibibembe nufata umuntu bamushyira umutambyi. Kubera iki? Kuko ibyaha nibiza ku muntu biragomba kugera ku mutambyi kugira ngo umutambyi ajye imbere y'Imana, noneho rero Imana ibashe kumubabarira. Niyo mpamvu rero ibibazo byinshi cyane byatangiriye n'ubundi kuri Satani wazanye icyaha, noneho amaze kuzana icyaha kiba umuzi wo kugira ngo n'ubundi ibindi bibazo ndetse birimo n'uburwayi bibashe kuza ku muntu. Mu rugendo rwo mu butayu rero ni ngombwa kwitandukanya n'ibyangwa n'Uwiteka, ndetse tukitandukanya n'ibikorwa byo mu buryo bw'umwijima, tukayoborwa n'umwuka nk'abana b'Imana kugira ngo n'ubundi Imana ibashe kuduha umugisha. Icya kabiri rero, turagomba kuyoborwa n'umwuka. Kuyoborwa n'umwuka tumaze kwakira agakiza, tumaze kwitandukanya n'iby'Imana yanga, igisigaye no kuzura Umwuka Wera kugira ngo uyu munsi Imana ishaka kudukiza no kudugirira neza no kutubohora, tubashe kuyoborwa n'umwuka nk'abana b'Imana, tubashe gukora ibyo Imana ishaka. Uko niko kubohorwa rero, tukabohorwa ibijyanye n'umwijima byose bimaze igihe byarishimangiye, ibibazo bimaze igihe, ibibembe bimaze igihe, kugeza ubwo bifata umubiri wose. Ibyo Imana irashaka kugira ngo ibituvanireho, kuko ibyo ngibyo nibyo bituma umuntu ashyirwa kure, ndetse icyo gihe bashyirwaga mu kato bakajyanwa hirya y'umujyi. Ariko uyu munsi hari ubutumwa, hari ijambo rihumuriza, hari ikiganza cyera cy'Imana gishaka kugira ngo kigere kuri wowe kigukoreho, maze uwera Adonai akugirire neza. Mu gitabo cyo Kuva igice cya 15 umurongo wa 26 harakubwira ngo kuko ari jye Uwiteka ugukiza indwara, nijye Uwiteka ugukiza indwara. Imana ishimwe cyane. Imana irakiza kandi irakora ikabigaragaza. Imana
Imana irabohora kandi Imana irabatura. Kandi ahangaha iri sezerano ryo mu Kuva 15 mu ngoma 26 umenya ngo ni Uwiteka ugukiza indwara, ni Adonai, ni Imana ikugirira neza kandi ishaka kugira ngo ikubature ndetse ikubohore. Abantu bose rero Yesu yagiriraga neza akabakiza, n'ubundi yabanzaga akabababarira ibyaha byabo kugira ngo noneho babashe no gukira ibindi bibazo babaga bafite. Aho twasomye rero uyu munsi hashatse kuvuga yuko indwara zose na zimwe tuvuga ngo ntizimenyekana, na za zindi twibwira ko zidashoboka, Imana byose irabishoboye kandi ibikora neza, ihabwe icyubahiro. Icya gatatu rero, Imana yaguhamagaye nk'umutambyi. Haleluya. Imana yaguhamagaye nk'umutambyi. Niyo mpamvu muri Petero wa mbere igice cya 2 umurongo wa 9 ngo muri abatambyi bera, ab'Imana yaronse ishyanga rigera, abatambyi b'iby'umwami kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'abahamagaye. Nuvuga ngo tumaze kuba abizera, hari abatambyi bo mu isezerano rya kera, Yesu Kristo nakaza ari umutambyi mukuru, noneho natwe abakira agakiza mu gihe cya none n'abazizera ejo n'ejo ubundi hazaza, icyo gihe tukaba turi abatambyi. Bikaba bishatse kuvuga iki? Bikaba bishatse ko Imana ishaka kugukoresha, Imana ishaka kudukoresha kugira ngo isoze umugambi wayo. Imana ishimwe cyane. Uyu niwo munsi rero Imana ishaka ngo winjire mu muhamagaro, ufate umuhamagaro w'Imana, wisobanukirwa uwo uriwe. Kandi nibura utarakira agakiza, uyu munsi niwo munsi wo gukirizwamo, niwo munsi wo kwemererwamo. Uyu munsi ni umunsi Imana ishaka kugira ngo igukize ihereye kuri gahunda ya mbere. Kandi gahunda ya mbere yo gukira indwara, yo gukira ubumuga, yo gukira ububata, ni ukugira ngo wakire agakiza, wimike Yesu Kristo mu mutima wawe ndetse no mu bugingo bwawe. Imana ishimwe cyane. Imana ifite gahunda nziza rero kandi irashaka kugukoresha kugira ngo nuwinjira mu gukora ibyo ishaka, maze nayo iguhe ibisubizo wowe. Icyo umuntu usabwa gusa ni ukugira ngo ugende uyereke umutambyi, ugende ujye imbere y'Imana, ujye imbere y'Imana maze ikugirire neza. Hano nanone mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Luka igice cya 5 umurongo waho wa 12 nkuko nabivugaga mu kanya, umuntu wari ufite ikibazo cy'uburwayi ndetse cy'ubumuga yari afite ibibembe, yasanze umwami Yesu kugira ngo amugirire neza abashe kumukiza. Kandi Imana ishimwe cyane kuko abigihe cya Yesu bari basobanukiwe icyo gukora. Iyo babaga bafite ikibazo bafataga inzira kugira ngo bagende basange umwami Yesu abagirire neza. Kandi na n'uyu munsi umwami aracyatugirira neza, aracyadukiza. Muri Luka igice cya 5 umurongo waho wa 12 ngo bukeye ubwo Yesu yari ari mu mudugudu, haza umuntu urwaye ibibembe byinshi. Abonye Yesu yikubita hasi yubamye, aramwinginga ati, databuja washaka wabasha kunkiza. Databuja washaka. Uyu munsi tumenye ngo umwami Yesu yabishaka, ariko ahangaha ndagira ngo twibuke yuko natwe tugomba gutera iyo ntambwe tukajya ku mwami Yesu. Haleluya. Kuba iki? Kuko gukira indwara harimo kwizera. Gukira indwara harimo ibintu bibiri. Icya mbere harimo kwizera, kuko ahangaha muri Luka igice cya 5 nanone umurongo waho wa 14 ndetse n'umurongo wa 5 haratubwira ngo uyu muntu wari ufite iki kibazo, umwami Yesu yamugiriye neza, aramukiza ndetse abasha kumuvana muri icyo kibazo. Kubera iki? Kuko n'ubundi yari yizeye umwami Yesu. Arabati, washaka wabasha kunkiza. Hano ku murongo wa 15 ku murongo wa 15 w'icyo gice cya 5 muri Luka, umwami Yesu arambura ukuboko amukoraho ati, ndabishaka kira. Muri ako kanya indwara ye imuvamo. Umurongo wa 13 muri ako kanya indwara ye imuvamo. Kubera iki? Kuko yagiye imbere y'umwami Yesu afite kwizera. Niyo mpamvu muri Mariko muribuka ubwo Barutimayo yarafite ikibazo cy'uko atabashaga kureba, yarabanaga n'ubumuga bwo kutareba. Noneho igihe kigeze ajya gutakira umwami Yesu ati, mbabarira. Nuba yasabye imbabazi z'ibyaha kandi asaba no kugira ngo abashe gukira. Umurongo waho rero hariya muri Mariko igice cya 10 umurongo wa 52 ngo Yesu aramubwira ati, igendere, kwizera kwawe kuragukijije. Imana ishimwe cyane. Kwizera kwawe Barutimayo, igendere urakize. Kubera iki? Kubera kwizera. Niyo mpamvu igihe tufite ikibazo tujya imbere y'Imana dufite kwizera. Noneho kandi ntabwo ari kugira kwizera gusa, ahubwo tugomba kujya n'imbere y'Imana
harimo umugambi w'Imana. Imana ishimwe cyane. Kubera iki? Kuko uwitwa Paulo yarafite uburwayi yabanaga nabwo kandi yarafite no kwizera, ariko ntabwo yabashe gukira ubwo burwayi. Ni ukuvuga ngo turagomba kugera kwizera kandi tugahura n'umugambi w'Imana. Noneho icyo gihe mu gusenga turi imbere y'Imana, icyo gihe niyo wabona ko uburwayi bwawe bugaragara nk'ubuhari, ariko ugira umunezero, mbese ukagira amahoro. Kubera iki? Kuko umenya neza yuko ibyishimo n'amahoro yawe ariko Imana ibana nawe. Imana ishimwe cyane. Kubw'ibyo ikibazo si ugukira cyangwa kudakira, icyangombwa no kujya mu Mana, gushaka umugambi wayo ndetse no kwishimira muri byose. Niyo mpamvu Paulo yahoraga anyurwa n'iby'Imana imugirira kandi yakomezaga atera intambwe atitaye ku kigaragara nk'aho kitabonewe igisubizo. Nyamara turangije ubu butumwa, ndagira ngo twibuke icyo Umwami Yesu yabwiye uyu muntu yaramaze gukiza. Hari icyo yamubwiye ati ubwo umaze gukira rero n'ubundi uragenda usange umutambyi. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, kandi n'ubundi ntabwo yagombaga kugira ngo ahita atangira agenda guhamya, ahubwo yagombaga kubanza agafata imbaraga, akabanza kuzura Umwuka Wera. Niyo mpamvu Imana imaze kukugirira neza rero, fata umwanya, ufata imbaraga, winjire mu ijambo ry'Imana, mbese ukomeze ufate ubutumwa kugeza ubwo ugenda ugahagarara ugahamya iby'Imana yaguhere y'Imana. N'ubundi nk'uku nguku turi imbere y'Imana kugira ngo Imana ikugirire neza kandi ikubohore bya burundu. Imana ishimwe cyane. N'abandi benshi batubanjirije basenze Imana kandi Imana yabagiriye neza. Abo ni abana b'Imana, kandi aho abana b'Imana muzajya hose, aho abana b'Imana tujya hose, Imana itugirira neza kandi ikaduha umugisha. Imana ibana natwe mu majya no mu maza, kandi Umwami Yesu ashaka kukugirira neza. Ngwesheje umugisha mu izina rya Yesu ngo uyu munsi ukubere umunsi wo gukira indwara, uyu munsi ukubere umunsi wo kubohoka, kandi uyu munsi ukubere umunsi w'ibisubizo biva ku Mana. Dusenga Imana. Uwiteka Mana, mu izina rya Yesu ushimwe uhimbazwa bw'icyubahiro, uruwera kandi urakiranuka, ufite kugira neza kwinshi, uri Imana y'urukundo, uri Imana itugirira neza kandi ukabana natwe ku munsi nk'uyu nguyu, uruwera kandi urakiranuka kugira ngo utugire neza, udukize ubumuga ndetse n'uburwayi bwose. Mana nzima, Mana nziza, uhe buri wese umutima wo kugushaka no kwitandukanya n'ibizira n'ibibi byose, kugira ngo Mana ukuboko kwawe gukiza, ikiganza cyawe gikore kuri buri umwe. Sengeye ufite ikibazo cy'uburwayi ubwo aribwo bwose, cy'ubumuga ubwo aribwo bwose, kugira ngo uyu munsi umubere umuganga, kandi uyu munsi umubere umukiza, uyu munsi umubere ibyiringiro ndetse umubere ingabo imukingira. Habwa icyubahiro Mwami wacu kubw'isezerano ryo kudukiza indwara n'ibibazo byose uduhaye kandi witeguye kurisohoza. Mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo dusenze kandi twizeye. Amen.